Umuseke ukeye w'u Rwanamiza warashe ku nkingi z'u Rwanda uje gucanira imbuto nshya zishibuka ku butaka bw'intwari. Dore impano ni nka zahabu ibitswe kure mu mitima, idatunganijwe ntigira agaciro, iyo ititaweho uhemuka kuri yo. Kurera impano ni umuganda uhuriweho ab'ubu n'abazaza, ni ugusasira ejo hazaza kugira ngo igihugu kiganze. Mwana w'u Rwanda, icyo wahawe icyo kigwire, gicayure mu gicucu cy'ubwoba, cyane iryawe ryakire bose. Umuboshyi w'imigani n'ibisigo, umunyabugeni ushushanya amateka, n'umuhanga uvumbura ibishya, bose ni inkingi z'ejo hazaza. Iyo impano ikuriye mu muco, iba umusemburo w'iterambere, si umukino cyangwa urwenya, ni ishingiro ry'u Rwanda rugwira. Mubyeyi murezi b'indatwa, nimuhe urushishi rwenyegeza izo mpano, muguyaguye izo nzozi z'abato, babe intore zihamya intego. Igihugu cyubakwa n'amaboko, ariko gisigasirwa n'ubwenge, bwa bundi bwuzuye ubuhanga bukomoka ku mpano twahawe. Urugerero rwacu ni uru rwo guha agaciro ibyo dushoboye, ntiturebe kure iyo mu mahanga kandi iwacu dufite amasoko. Impano ni nk'umugezi utemba, iyo uzibye amasoko urakama, iyo uwuhaye inzira iboneye, uguha ubuzima mu mirambi. Ejo hazaza si ihirwe, ni umusaruro w'ibyo tubiba none, uyu munsi niturera izi mpano, ejo tuzasarura umuneza. Nta gihugu gikura ku busa, gikurira mu mbaraga z'abato bacyo, abo bafite amarembo y'ubumenyi n'imitima ikunda u Rwanda. Mureke twubake uru ruzitiro, turinde iz'abacu gusenyuka, tuzishyire mu mucyo uboneye, zibere u Rwanda ishema n'isheja. Ubu si ubutumwa bw'aka kanya, ni indahiro ku badukomokaho ko tutazabura kubashyigikira kugeza igihugu kigeze ku gasongero. Kurera impano ni ryo shingiro u Rwanda rurushaho gucura, rumurikira impano z'abato barwo, rwubaka ejo hazaza heza. Nanjye wahanzwe n'inganzo nkabumbwa n'ijambo, ntabwo naje gusa nk'umushyitsi mu mivugo, ahubwo naje nk'umutangabuhamya w'ibishoboka. Impano yanjye ni itara, hamwe n'iyanyu ni rwo rumuri rw'igihugu. Nimumpe ijambo nihanangiriza abakuze, ntimukazimye zimwe ziri mu bato, kuko muri buri mwana harimo umwubatsi, muri buri jwi rito harimo intore izaririmba u Rwanda rw'ejo. Twubake ejo hacu uyu munsi, tumurikire impano, tuzirinde imbeho n'urugomo, igihugu cyacu kizasagambe, cyuzure intiti n'abahanga. Kuko burya kurera impano ari ukubaka u Rwanda rutajegajega.